Nanjye si njyewe. Nagutindiye, nabanje kujya mu bintu byinshi. Buriya akazi nkora kaba gasaba ibintu byinshi by'amaraporo. Hanze, niko kazi ubundi urebye nkora. Akazi nkora nyine binsaba ibintu byinshi nyine, ariko Ubwo si wihangane. imizigo muri kuyijyana? Iyo mizigo iba iri kugenda ijya hanze mu bihugu, tudepasa, aba ari ibintu by'amadepanse byinshi cyane nyine tuba turi gukora. Bya bindi njya numva batwara no muri gari ya moshe, bajyana hanze, bagaruka. Nk'ibyo ngibyo nibyo nkora nyine, kubera ko njyewe ni manager. Rero kuba manager w'ibyo bintu, ibintu byose ninjye ubikontorora, akazi kose ninjye ugakora nyine. Uba wumva ko nyine umwanya mwinshi nkumara mpuze, ndi mu kazi, nibanda ku kazi. Niyo mpamvu nakunze kuboneka cyane, ariko nubwo nagukereje, ariko wihangane nyine ntabwo. Uri umukire byo. Umukire bwo. N'umuntu yakurebye bihita bigaragara. Oya, kuba umukire byo bitewe n'akazi nkora. Akazi nkora ubundi nta n'umuntu bapfa kugaha wese wiboneye. Kaba kihagazeho, buryo utagira ngo akazi kanjye nkora ubundi aba ari akazi karenze bye. Amasengesho ya Satani. Niko sha, naraguhamagaye nkushyira mu kazi, nguha akazi ubishaka, none usigaye unyicira akazi ukiga mu bakobwa. Akazi. Akazi iki? Akazi nyine, urumva akazi buriya. Kuva mu gitondo wakoze iki? Kuva mu gitondo, ariko se sinari nabitunganyije? Wakoze iki? Ushaka ntiwandaburiza ikintu icyo cyane. Ah, ibiryo wari kurya ndi bwabigaburire amatungo. Amafaranga yo ku kwezi naguhembaga ukayaguremo ubwatsi, umuringoti, ngiye kujya mpereza inka zanjye. Mbabara rwose, ntunyubike. Oya, nta bosi, reka twumvikane. Amafaranga naguhaga ku kwezi ndayagufata, ndetse kandi ndakwirukana. Bosi, bosi, koko mbabara ntunyirukane. Mu byo uvuga byose kunyirukana, ubu se urabona koko nabaho gute ko ari wowe bosi? Amasengesho akubita Satani urimo. Kumbi Satani. za gari ya moshi uvuga zihora zigenda. Yakubwiye ko Uri umushumba burya, uri atwara gari ya umushumba. moshi, niko yakubwiye. Ngo zigenda zijya mu mahanga, zigaruka. Bo, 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 bo. Uyu ni umushumba wukukira n'inka. Mva, ibyo nibyo nkorera rwose. Umva, mugumane. Yakubwiye ko ari bakura, urabona ibintu uba unkorera. Bosi, bosi, Urabona ntunyirukane ibintu koko. uri kunyangiriza. Oya bosi, mbabara ntunyirukane, akazi niko kantunze kawe koko. Usibye no kukwirukana, Oya, ndikumva ntazi ntunyirukane ibindi ndaza rwose. gukora pe. Oya rwose, mbabara. Wampombeje uyu munsi. Oya, Wampombeje. amahirwe yanyu. Ibintu twasezeranyije ubundi, nawe nagusanze mu bakobwa. Eh? Amahirwe yanyu, urumva akazi niko kantunze. Amahirwe ya buri munsi se? Oya, niko kantunze. Urumva nkahombye, urumva ntaho naba ndi, najya hese? Ko se ubu nzakurayo umukozi muzimara? Urampemukira, urampemukira. Hmm? Ariko ubu ibintu uba unkorera uri Are you kubireba. playing? What type of plane is this? Abakobwa upfana iki This is nabo? playing. Wajya ugerageza byibura umunsi umwe buri munsi, ugasiga inka zanjye ziri kwabira, amatungo yanjye ameze nabi, ari gusakuza, ukajya mu bakobwa. Ah, buriya rero umwanzuro ngiye kugufatira, uhita usubira kwahira, ariko mu bakobwa. Emmanuel, are you telling me the Mu truth? bakobwa ni ukugira gute? Mu bakobwa nta gusubiramo. Ariko nawe ubwo ntandukanyije n'umukobwa, ubwo se nk'ubinkoze nyine. Ngaho munyumvira abakozi, munyumvira abakozi.